umuhango wo gusezera bwa nyuma cyangwa icyo bita ikiriyo mu Kinyarwanda cyanjya kwigendera muzehe Pastor Ezla Mpyisi. Uyu musaza yakoze amateka menshi cyane cyane umuntu muri gospel dukunda kuvuga ngo yari impirimbanyi nziza y'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, kuko amagambo ye imbwirwa ruhameze ibyo yavugaga byose yabaga ari gushishikariza abantu kwita ku iherezo ryabo no kumenya yuko Yesu Kristo umwana w'Imana ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Turimo tugenda tuganira n'abantu batandukanye kandi ngo twumve imbamutima zabo, tugize amahirwe turi kumwe n'umwana we cyangwa n'umwe mu bana biwe. Reka tumwakire tumuhereze ikaze. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Mumeze neza? Turaho. Nuko rimwe mvuze ngo mumeze neza nuko ejo nabonye mubwira abantu ati ntimurire ati yaruhutse warubwa kitari Imana kitari Bibiliya. Niyo mwaganira ukagerageza kumuzana mu bindi ubigana na nk'iminota nk'umunota umwe ariko akabigarura muri gospel mu Mana n'ubundi yego nuko nguko yarameze yego. Ikindi rero yari umukozi w'Imana ariko murabizi yakoreye n'igihugu yego cyane yakundaga Imana agakunda n'igihugu. Twebwe rero nk'abamukomokaho ariko si twebwe twenyine abo yabyaye n'abanyarwanda bose yego. Ubu ngubu bimaze kuba amaze gutabaruka abanyarwanda benshi twagiye tuvugana nabo yego barambwira bati nimugiye ngo yari umubyeyi wanyu gusa yari wa twese yari umubyeyi wacu twese. Ibyo rero jyewe nk'umwana we Bibiliya ivuga yuko umwana akunda agomba gukunda umubyeyi we kandi akamubaha. Nshobora kuvuga ibintu nyine bijyana n'ibintu najezwemo Bibiliya. Ibyo nakubwira wese ni nk'umwana nyine ukunda umubyeyi we umwubaha nkuko Bibiliya bisaba. Ibyo ndashaka kureka ko abandi babivuga yego. Yewe icyo nshaka kuvuga mbese nkatwe abana be ariko nkongeraho n'abanyarwanda muri rusange icyo twamwigiraho yego ubuzima bwe amateka yego ni iki icyambere ukunda Imana ukayubaha ugakurikiza ibyidusaba ibyidusaba byose byanditswe mu gitabo cya Bibiliya yego. Ngo nimba wakunze Imana kuko wayimenye kandi wayimenyeye muri Bibiliya yego. Ibyo ntabwo wabitandukanye ntabwo watandukanye Imana mutandukanye na Bibiliya yego. Ariko basoma Mpyisi nubwo yari umukristo nuvuga ko yemera Yesu nubwo bivugwa muri Bibiliya ariko Pastor Mpyisi ni uwa mbere wo kukubwira yuko abakristo si bo bonyine bazajya mu ijuru yego. Uwizera wese yego ari umwisilamu n'ubu ngubu hano dufite amadini y'abakristo atandukanye abagatolika n'abakristo protestant n'abakristo Seventh Day Adventist n'abakristo ariko bo twese ni Imana imwe twizera kandi twize dukoresha igitabo kimwe cyitwa Bibiliya ariko tukagira amadini atandukanye. Basho Mpyisi weyo niyo mpamvu yakundaga kuvuga ndetse abantu bamwe ntibamwumve ati yewe nta dini ngira yego yewe idini yanjye ni Bibiliya yakundaga kuvuga ibyo icyo kintu rero cyo gukunda Imana ukayubaha n'umutima wawe wose uzi Pasiteri Mpyisi ibintu yajyaga avuga ngo Bibiliya ugomba kuyimira ukayikacangacanga ukayimirika kuryohera yego. We nuko nguko yabifashe niyo mpamvu yanabyigishaga. Hari abantu bari bamaze kumumenyera cyane cyane iyo wamusuraga Imana yaguhaga ni Bibiliya. Ubu se uwo murage hari umwana uzaba usigarana cyangwa ni mwebwe reka nkubwire rero aho gutanga Bibiliya kwatangira mu mwaka ushize Pastor Mpyisi yararwaye cyane yego tumujyana Nairobi yari ari muri Nairobi Hospital amazeyo ibyumweru bibiri ari mu bitaro mbona ntabwo akira kandi ari wavurwa n'abaganga bo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma ubwo yari ariyo na murumuna wanjye abwira murumuna wanjye ati hamagara Gerard murumuna wanjye arambwira ati muze aragushaka ngo nanjye ngira ubwoba ntekereza ko nyine bigiye kurangira kandi koko niko byari bimeze ndagenda njya mu bitaro bageze arambwira rero bati impamvu nagutumiye
ndashaka yuko ubwira aba baganga yuko ndashaka gutaha kubuza abaganga wabwire ntatahe yego we ambwira ngo ubwire aba ko ashaka gutaha eh ashaka kuva mu bitaro ah okay yego ashaka kuva mu bitaro ndamubaza mzese abo bagusezereye cyangwa atoya yewe ndumva iminsi yanjye yageze umunsi wanjye wageze sinshaka kugwa mu mahanga ati nkubwiye ngo uze hano ngusabye kuzanga zo kugira ngo dutahe muri cyo mvuga uzi umuntu urwaye kandi urabibona ararwaye akakubwira ngo sinshaka kuguma mu bitaro noneho ndagenda mvugana n'abaganga abaganga bati ntabwo twamwemerera kuko aracyarembye noneho nimuze namwe mubimwibwirire turagenda babwira pasiteri Mpyisi yuko badashobora kumwemerera gutaha arabareba arabwira ati mwebwe muri Imana urumva ati niba Imana yamaze kuvuga ko umunsi wanjye wageze mwebwe ntacyo mushobora guhindura yego mbwira abo baganga ni rero uyu ni papa ndamuzi ubu ntacyo mwakora kugira ngo mumugumishe ahangaha agomba gutaha nimumutegure dutahe muhumure ni umwana we w'imfura ntabwo tuzabibaraho niba hari icyo mushaka nsinya ko ari twebwe twavuye muri bitaro mutabishaka ndabisinya twavuye aho ngaho tujya mu hoteli aho twari ducumbitse iryo joro pasiteri Mpyisi mbese byamye byo kuraga araduhamagara twebwe na murumuna wanjye aratubwira adusezeraho ati rero ariko ntaragenda ndumva nyifite akabaraga wenda k'iminsi mike hari ibintu wowe jera nishaka yuko uzakora ambwira abantu bazabwiriza tumusezera bose aha nyine biturimo ibi biturimo byose yarabivuze narabyanditse abapasitoro uzabwiriza uzasenga uza uhagarariye gahunda yaho byose urayifite ndayifite niko uzabyubahiriza mvare abo bantu ubu ngubu already bari kuri list nicyo bazakora ku kazi kandi nibo bantu bo ku rwego rwo hejuru mu idini y'abadiventist muri East Africa ni president w'abadiventist muri East Africa yose na president w'abadiventist hano mu Rwanda yego ubu already gahunda twa musenzi mugomba kuba mwayibonye yamaze gutegurwa abo nibo nkuko pastor Mpyisi yabishaka nibo bazakora uwo muhango wo kumusezeraho noneho rero ati icya kabiri umunsi nasezewe ku irimbi abazaza kunsezeraho bose ugomba kuzaha buri muntu wese bibiliya bose ibyo kari ibihumbi byinshi urabyiteguye ni ibihumbi byinshi nanjye narabibonye umusaza yagiye kugenda koko ubwo yabanje gutekereza logistics yo gutanga bibiliya nyine ku bantu bihumbi nk'uko bivuze icya mbere amafaranga azagura izo bibiliya azaturuka ikindi kuzitanga ni ukujya ku irimbi n'ikamyo yuzuye bibiliya ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wese uzajya gushyingura pasita agomba kubona bibiliya ku cyumweru agomba gucyutahana bibiliya nk'uko yasize abivuze yego kandi mwaka ushize turaza yewe na murumuna wanjye twamuhaga icyumweru cyangwa bibiri kuko yari ameze nabi turaza tugeze ahangaha hashize iminsi ibiri turategereza ko akomerezwa ndetse dutangira gutekereza kumujyana noneho muri rwa fayiza ariko turabizi ntabwo yari kubyemera kuko yari yanze Nairobi uko iminsi igenda tukabona ariwe aragenda agarura imbaraga yego agezaho noneho pe ava mu buriri akaza muri salo akakira abantu mbese kuri twebwe yarapfuye arazuka noneho ati Mpyisi ati sorry ati Gerard atuziye gahunda nari nagusabye yo kujya gutanga bibiliya uzagiza kuva ubu ngiye kubyikorera kubitangira imana yampaye izi mbaraga kugira ngo nikorere ako kazi kandi abimbwira Nairobi nari nzi neza yewe yuko ntazabikora nari mbizi naramwemereye ariko nari nzi ko namara kugenda utazabikora sinzabikora
yego no no imana igomba kuba yarumvise yewe igitekerezo cyanjye yuko nyine ntazabikora imana atireka nkongera imisi ubitangire ubu tuvuga pastor Mpyisi amaze gutanga bibiliya 1300 na yego ntabwo tuzi neza kuko nubu turacyazitanga ubu yarizo hariza ari zisigaye mu rugo ariko ni yewe uzitanga ni wowe uzitanga ariko kuyirimbisi irimbi oya ibyo byo kwirimba ubu ngubu ntabwo ubu ngubu ubu turakora ibyo ubishaka ayakoye nk'iyi minsi y'ikiriyo y'ikiriyo yego kandi koko nibyo birumvikana rwose ariko ahangaha turi buze gusaba abantu nyine muri iyo programu yamuze yo gutanga bibiliya yego ahubwo nanjye nicyo nagiye kuvuga aho kugira ngo irekwe bazane indabyo baze ha nibagure bibiliya bazizane se koko dukomeze komeze umushinga uwo murage dukomeze tuwukore nanjye nicyo yangiye gusaba nani watu two turi no kwitangaza makuru hari ukuntu abantu baba bumva bashaka guherekeza umusaza wenda bari kure cyangwa bari na hafi cyane ushaka guherekeza umusaza nari ko umurage ushyirwe mu bikorwa cyane gura 2010 uzizane ugura 100 ntabwo ari aya Gerard oya nayo bibiliya yo umusaza yasize avuze ahubwo ngira ngo bantu mukurikiye ibitangazamakuru bitandukanye aho uri hose nyaboneka aragura bibiliya ahubwo aranyurashye ubwo nje kuba telefoni yanjye cyane rwose bakazajya bampamagara ndetse n'abadashoboye kuzigura ngo bazizane bashobora kunyohereza amafaranga yewe nkagenda ukazigura bibiliya muze yatangaga imwe n'2013 ubwo za ndabyo tugura ni nk'ibihumbi 20 ubu buguze hafi bibiliya ebyiri buri wese agabanye indabyo utange bibiliya wawe urumva noneho icyo kintu muze yatangiye mbese kigakomeza ni ukuvuga rero muri make wenda tuza no kusingira umusozo urupfu rwa papa cyangwa rwa muzehe pastor Ezla ntabwo rwabatunguye yari ubundi bakunda kuvuga ni icyita rusange cy'abakiranutse umukiranutse akunda kudatungurwa akunda kuba bari babizi kuba yarateguje abantu namwe ndumva ari ukore cyane kuko cyane cyane mu minsi itatu mbere yo kugira ngo agende yaraduhamagaye twese ati rero ubu ngubu sinshaka kurya sinshaka kunywa ikintu icyo ari cyo cyose kandi nubwo najya muri koma ntimuzagerageze kunjyana mu bitaro hasigaye iminsi itatu nawe wumva umuntu w'imana nka pastor Mpyisi akubwa ibyo bintu sinshaka kurya sinshaka kunywa sinshaka gusubira mu bitaro ubwo ni ukuvuga ko we yamaze kwitegura ariko arabyiyumvamo umunsi we uri hafi natwe twabifashe gutyo muri iyo minsi itatu ntabwo twamuvuye iruhande muze yavuyemo umwuka oya tumvuge ngo yavuye buriya muze ntabwo ajya akunda ayo magambo ngo yitabye imana yavuyemo umwuka wapfuye cyangwa wasinziriye kuko na bibiliya yemera ivuga yuko umuntu aba asinziriye yasinziriye twese tumuri iruhande kandi asinzirira mu rugo nicyo yashakaga ko asinzira twese tumuri iruhande icyo rero kubera yuko yagiye mu mahoro kandi tuzaho yagiye agenda nta kuvunika nta kubabara afite yagiye neza amen muri bibiliya turimo ntabwo twari dukwiriye kubabara twari dukwiriye ahubwo gushimira imana ariko mu munezero buri ejo nibyo navugaga nibyo nasabaga abantu nimureke kubabara iyo shusho yanyu y'umubabaro y'agahinda muyikureho mwambare ishusho y'umunezero dushima imana turi ku irebero mu karere ka Kicukiro ahari kubera umuhango wo gusezera bwa nyuma cyangwa mu kinyarwanda ibyo twita ngo ni ikiriyo cya nyakwigendera muzehe pastor Ezla Mpyisi
ni impirimbanyo yo kwizera cyangwa yo gushishikariza abantu inkuru nziza ya Yesu Kristo. Mu magambo ye yakundaga kuvuga, yakundaga kutubwira yuko Yesu ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Yabigarukagaho cyane kenshi, akunda Bibiliya cyane. Ngira ngo mwabyumvisha ubwo twaganiraga n'umwe mu mfura ze z'abahungu, tubwira ikiriyo cyanya kwigendera muze Pastor Ezra Kisi, ni impirimbanyo yo kwizera cyangwa yo gushishikariza abantu inkuru nziza ya Yesu Kristo. Mu magambo ye yakundaga kuvuga, yakundaga kutubwira yuko Yesu ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Yabigarukagaho cyane kenshi, akunda Bibiliya cyane. Ngira ngo mwabyumvisha ubwo twaganiraga n'umwe mu mfura ze z'abahungu, tubwira ati yasize araze yaza neza, urashobora kugira icyo ukora. Turi kumwe n'umwe mu buzukuru be, reka tumusuhuze mwiriwe neza. Muzehe papa wawe yatubujije kuvuga ngo pole sana, cyangwa kuvuga ngo nimuha kongo misaza yitwa imba mutima zawe yego ndemera ibyo papa Já como que